Tubahaye ikaze kuri Global Education Foundation Rwanda, aho tugiye kubagezaho abakina nkuru characters bakinnye mu nkuru yanditswe na William Shakespeare yitwa Julius Caesar. Julius Caesar ni inkuru ikinwa play yanditswe na William Shakespeare. Iyi nkuru yanditse agendeye ku mateka y'ukuri yabayeho mu bwami bw'Abaroma ahagana mu mwaka wa 44 na 42 mbere y'ivuka rya Yesu. Iyi nkuru Julius Caesar ivuga ku mujenerali w'igihangange Julius Caesar ubwo yatsindaga undi musirikare ukomeye Pompey bari bahanganye mu ntambara y'imbere mu gihugu Civil War. Ubwo Julius Caesar yamaraga gutsinda urugamba, yahise ahinduka umuyobozi mukuru ndetse yigarura n'imitima y'abaturage. Gusa ibintu byashimishije bamwe mu bayobozi bakoranaga, akaba ariyo mpamvu bahise bamugirira ishyari maze bigira inama yo kumugambanira, baramwica mu nteko ishinga amategeko. Bamwe mu bakina nkuru bakuru dufite uwitwa Julius Caesar. Julius Caesar uyu ni umwe mu bakina nkuru bakuru, akina ari umujenerali w'igihangange kandi uzwi cyane muri Roma. Inkuru itangira uyu Julius Caesar yatsinze undi umujenerali w'igihangange bari bahanganye Pompey. Nyuma yo gutsindirwa urugamba, Julius Caesar ahinduka icyamamare ndetse bamwe mu bambari bagashaka kumugira umwami, ariko we ntabyemere. Gusa nubwo William Shakespeare atigeze agaragaza aho Julius Caesar yashakaga guhinduka umwami, niyo yari intego ye. Iyo ntego rero yavumbuwe namwe muri bagenzi be bakoranaga harimo witwa Cassius na Casca ndetse na Brutus, maze bamugirira ishyari, bigira inama yo kumwica uwo mugambi atarawugeraho. Bimwe mu biranga Julius Caesar, personal traits or characters. Julius Caesar mu nkuru akina ari umukina nkuru uhindagurika, complex character. He is strong, ni umunyembaraga. He has epilepsy, yarwaraga igicuri. He is deaf on one ear, ugutwi kwe kumwe ntabwo kumvaga. And he is arrogant and self-delusion, kandi yari umwibone aniyumva cyane. Ni kimenyimenyi, yaburiwe kenshi ku bijyanye n'urupfu rwe, ariko kubera ubwibone bwe no kwiyumva cyane arabipinga, maze birangira yishwe. Undi mukina nkuru mukuru dufitwe muri iyi story ni uwitwa Marcus Brutus. Uyu yari umugabo wo mu nzego zo hejuru, a high ranking man, wubashywe kandi w'inyangamugayo muri Roma. Uyu yari inshuti ya hafi ya Caesar, ubone nubwo nyuma yaje kumugambanira ndetse akanagira n'uruhare rukomeye mu gucura imigambi yo kumwica. Umwanditsi yagaragaje ko mu by'ukuri Brutus atangaga Julius Caesar, ahubwo icyo atarashyigikiye ni imigambi ye mibi yo guhinduka umwami, kandi nyamara mu by'ukuri na rubanda ntabwo rwifuzaga ubutegetsi bwa cyami. Bityo rero Brutus yishe Julius Caesar kubw'inyungu za rubanda no gukunda igihugu. Akaba nariyo mpamvu Brutus afatwa nka protagonist of the story cyangwa se the hero of the story, umukinnyi uharanira ibyiza muri iyi nkuru. Bimwe mu biranga uyu mugabo Brutus, personal traits cyangwa se characters. He is the protagonist of the story, niwe mukinnyi mukuru mu nkuru uharanira ibyiza. He is intelligent, ikindi ni umuhanga. He is admirable, yaremerwaga muri rubanda. He is loyal, kandi yari uwo kwizerwa. Self-respected, yari yubahaga. And noble, kandi yakomokaga mu miryango y'abakomeye. Iyi mico rero akaba yatumye abandi bagenzi be babagambanyi Cassius na Casca bamwifashisha ngo bamugira ikiraro bamwambukireho, bityo abifashe mu kugambanira Julius Caesar, kuko bari bizeye neza ko umuntu ufite imico myiza gutya kandi wubashywe muri rubanda naramuka bafashije mu bikorwa byabo akabatiza umurindi, ibikorwa byabo bizagerwaho kandi ko na rubanda ruzabashyigikira. Cyane ko batangaga Julius Caesar kubw'inyungu za politiki, ahubwo bo bamwangaga kuko batamwiyumvagamo ndetse bakaba barifuzaga ko atabaho, nta yindi mpamvu yatumaga bo bamwanga. Inkuru irangira uyu Brutus yiyahuye nyuma yo guterwa n'umuzimu wa Julius Caesar mu nzozi, ndetse nyuma yaho akaza no kumenya amakuru mabi ko bagenzi be bari bafatanyije urugamba batsinzwe ndetse ko nabo banapfuye. Undi mukina nkuru mukuru ni uwitwa Cassius, uzwi nka Cassius. Uyu ni umwe mu batangije umugambi wo kugambanira Julius Caesar kuko atamwiyumvagamo. Yari yarabanye na Julius Caesar igihe kirekire ku rugamba, ndetse hari n'igihe yigeze kumurohora yarohamye. Mbese ntiyiyumvishaga uburyo umuntu babanye
baziranye, azi neza intege nke, yatumbagira akamamara kugera ku rwego rwo gushaka guhinduka umwami. Mu by'ukuri ntabwo Cassius yinjiye mu bugambanyi ku bw'inyungu za politiki, ahubwo yabwinjiyemo ku bw'ishyari yari afitiye Julius Caesar mu buzima busanzwe. Bimwe mu biranga Cassius cyangwa se personal traits cyangwa se characters: icya mbere, he is jealous, yari umunyeshyari. He is brutal, yari umwicanyi. N'ikimenyimenyi nawe wazanye igitekerezo cyo kwica Julius Caesar. Ikindi, he is skilled at using language, yari umuhanga mu gukoresha ururimi cyangwa se mu kuvuga. Ubwo buhanga mu gukoresha ururimi niyo ntwaro yifashishije mu gutsinda Brutus ngo amushyigikire mu gikorwa cye cy'ubugambanyi cyo kwica Julius Caesar. Inkuru irangira uyu Cassius nawe yiyahuye nyuma yo kumenya amakuru y'uko ingabo ze ndetse n'iza Brutus zishobora kuba zatsinzwe. Undi mukinankuru mukuru dufite muri iyi nkuru ni uwitwa Mark Antony. Uyu yari inshuti ya hafi ya Julius Caesar ndetse akaba yarigeze no gushaka kumwambika ikamba ry'ubwami, ariko Julius Caesar akabyanga. Mark Antony niwe watangije itsinda ry'abahorera Julius Caesar rizwi nka Second Triumvirate nyuma y'urupfu rwe. Iryo tsinda ryari rigizwe na Octavius Caesar, Mark Antony ndetse na Lepidus. Bimwe mu biranga Mark Antony personal traits cyangwa se characters: he loves arts and music, ni umugabo wikundiraga ibirori n'umuziki. Ikindi, he is hypocrite, ni indyarya, kuko ubwo itsinda ry'abagambanyi ryamaraga kwica Julius Caesar yarabegereye arabasuhuza bakora mu biganza, abashimira kuba igikorwa cyiza cyo kwica Julius Caesar bari bakoze. Nyuma yaho Brutus, umwe mu bagambanyi, yamusabye ko yazaza kuvuga ijambo mu muhango wo gusezera Julius Caesar. Mu by'ukuri Brutus yibwiraga ko Mark Antony mu ijambo rye ari buze kubashigikira, nawe agashimangira ko Julius Caesar yishwe kuko yishakaga kuba umwami. Ariko siko byagenze, kuko yabahindutse ku munota wa nyuma. Mu ijambo rye avuga ko Julius Caesar yishwe n'abagambanyi batamukundaga ku bw'ishyari. Kuva ubwo abaturage batangira gutwika amazu y'abagambanyi, maze abagambanyi barakunga bajya hanze ya Roma. Inkuru irangira ingabo za Mark Antony zitsinze za Brutus. Gusa Mark Antony akomeza kugenda ashimangira ko Brutus mu by'ukuri yari intwari, ahagira ati "This is the noblest of Romans", bivuze ko mu by'ukuri Brutus yaharaniraga ukuri, cyangwa se icyo yarwaniraga zari inyungu za rubanda. Akaba ariyo mpamvu umwanditsi agomeza kugenda ashimangira ko uyu nguyu ari we protagonist cyangwa se umukinnyi uharanira ibyiza mu nkuru, the hero of the story. Undi mukinankuru mukuru mu nkuru ni uwitwa Octavius Caesar. Uyu yari umwishywa wa Julius Caesar ndetse akaba n'umuragwa we, kuko umugore wa Julius Caesar Calpurnia atabyaraga. Octavius Caesar ni umwe mu bari bagize itsinda ry'abarwanaga n'abagambanyi. Agaragara nk'umwana mutoya utamenyereye intambara. Inkuru irangira ubwo itsinda ry'abagambanyi ryatsindwaga, uyu Octavius Caesar yasimbuye se Julius Caesar ku ntebe y'ubuyobozi, maze we afata izina rya Augustus Caesar. Kuva ubwo Roma yatangiye kubarwa n'ubutegetsi bwa cyami, aho buri mwami wese wayoboraga Roma yafataga izina rya Caesar nk'izina ry'ubwami. Undi mukinankuru dufite ni uwitwa Casca. Uyu Casca nawe yari umwe mu bagambanyi, akaba ari we wateye Julius Caesar icyuma bwa mbere, maze abandi bagambanyi bande bakurikiraho. Bimwe mu biranga Casca: he is sarcastic, yari umuntu usesereza ugira amagambo mabi. Ikindi, he is rude, ikindi yari umuntu utagira ikinyabupfura. Undi mukinankuru mukuru ni uwitwa Decius. Uyu niwe wahawe akazi ko kujya kuneka Julius Caesar we mu rugo mu gitondo cyo kuwa 15 Ides of March, ngo amenye amakuru neza ko ari buze mu munsi mukuru aho Julius Caesar yagombaga kwicirwa. Undi mukinankuru ugaragara mu nkuru ni uwitwa Calpurnia. Uyu akaba yari umugore wa Julius Caesar, akaba nari we wamurotoreye inzozi z'uko yashoboraga kwicwa. Gusa ariko Julius Caesar izo nzozi ntabwo yazihaye agaciro, ntabwo byamubujije kujya kuri seneta aho yiciwe atewe ibyuma. Ikindi, uyu mugore yari ingumba, ntabwo yabyaraga. Niyo mpamvu Caesar
ubutegetsi bwe yaburaze uwari umwishywa we Octavius Caesar. Undi mukinankuru ugaragara muri iyi nkuru ni uwitwa Paritia. Paritia uyu akaba yari umugore wa Brutus, nawe inkuru ikaba irangira yiyahuye amize ikara ryotsa ritwika cyane. Abandi bakinankuru bagaragara muri iyi nkuru ni abitwa Flavius na Marius. Abakaba bari abayobozi bakuru muri guverinoma bagaragara mu nkuru bwa mbere bavuga birukana abaturage barimo kwizihiza intsinzi ya Caesar, bababwira ngo nibatahe basubire mu rugo, abandi basubire ku kazi kabo, bavuga ko nta mpamvu n'imwe yatuma bishimira intsinzi ya Caesar kuko nta kintu Caesar yari yakoze kidasanzwe. Aba bakarakita bombi cyangwa se bano bakina nkuru bombi nabo birangira bishwe bazira ko bangije ishusho ya Caesar bakayitobagura mu maso, defacing his statue. Undi mukina nkuru w'ingenzi ugaragara muri iyi nkuru ni uwitwa Soothsayer, umuraguzi uburira Julius Caesar inshuro ebyiri ko agomba kwitangira itariki ya 15 z'ukwa gatatu, the Ides of March, kuko ariyo ashobora kuzicwaho. Gusa Julius Caesar umuburo w'uyu muraguzi ntabwo awuha agaciro. Undi mukina nkuru w'ingenzi muri iyi nkuru ni uwitwa Artemidorus. Uyu agaragara mu nkuru aho yahaye Julius Caesar ibaruwa yariho urutonde n'amazina rw'abagambanyi mbere y'uko Julius Caesar yinjira mu nteko aho yiciwe. Gusa ikibabaje ni uko Julius Caesar iyo baruwa atigeze ayisoma. Undi mukina nkuru ugaragara muri iyi nkuru ni uwitwa Cinna the Poet. Uyu yahimbaga imivugo, akaba yarishwe n'abaturage bari barimo guhiga itsinda ry'abagambanyi bamwitiranije n'undi Cinna wari mu itsinda ry'abagambanyi. Undi ni uwitwa Pindarus. Uyu akaba ari umukozi wo kwa Cassius, akaba nawe wamufashije kwiyahura ubwo yafataga inkota maze Cassius akayijugunyamo. Abandi bagaragara muri iyi nkuru akaba ari plebeians cyangwa se abaturage basanzwe ba Roma, rubanda rugufi. Mu nkuru bagaragara aho batangiye guhiga abagambanyi bagatangira no kubatwikira, maze abagambanyi bagahunga bakajya hanze ya Roma. Bagenda bagaragara no mu bindi bikorwa bindi bitandukanye byagiye bibera mu nkuru.